Abagogwe mwese mwaba muri mu Rwanda, mwaba muri hanze y'u Rwanda, mwaba muri mu bindi bihugu bya kure, umva ahantu mwese muri ku isi, abagogwe mwese ahantu muri ku isi, gusaba imbabazi ntabwo ari ubugwari n'ubugabo, mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima, ahubwo noneho muze mumfashe. Aba bantu barimo kushaka kutwanganisha kandi turi mu gihugu, twebwe turi mu gihugu, turimo turakorera igihugu, turi urubyiruko, umuntu ari hanze y'igihugu ntari no mu gihugu, ariko arimo aranganisha abanyarwanda barimo gukora kugira ngo babeho. Uyu munsi Kibasumba arashaka gutera imbere, nanjye ndashaka gutera imbere, mureke dushyire hamwe rero. Abagogwe mwese mbasabye imbabazi kandi Imana ibampere umugisha. Ndabakunda sana n'ikimenyimenyi. Thank you. Data dawe reka nkusibye, umpa uyu munsi nta gihembo, nkubwire ibanga maranye iminsi, irimbanda ritakurenze. Hatutazumva iyo nkuru hanze, uti ndabizi ntibindeba. Kandi erega namusanze mbona ari mwiza, tukanasangira bisa neza, iwe rwose meze nk'uwisanga. Yes, you're very normal people out there. Yari mkomi ya God Bad Boy Shata, kula believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. A baddest queen. Kibasumba confiance. Umusizi. Ukiri muto ariko utari gito, turakwakiriye kuri Yago TV show nanone. Data dawe reka nkusibye, umpa uyu munsi nta gihembo, nkubwire ibanga maranye iminsi, irimbanda ritakurenze. Hatutazumva iyo nkuru hanze, uti ndabizi ntibindeba. Erega namusanze mbona ari mwiza, bisa neza, tugasa neza, ugasangira bisa neza, iwe rwose meze nk'uwisanga. Kera kabaye no kwisanzura, nisanga mu cyumba ndi gusasanga ko ndasangiye bisa neza, ansanga we yahagira ngo mufashe imwuhagire, ndamuza mba nditoheje, naho kumbi hari umutego, ubwo nkanguka nibona uko. Yes, urakoze cyane. Yitwa Kibasumba Confiance, ni umusizi kazi ubarizwa hano mu Rwanda, ni n'umunyarwanda kazi, umwana ukiri mutoya ariko ufite ubuhanga mu busizi bwe. Hari ibiganiro bitandukanye twagiye dukorana nawe mu bihe bitandukanye, kuri ino shuro twongeye kumwakira kuri Yago TV show, kubera ko ntabwo yigize ahagarara, aracyasiga, aracyahanga, kandi ibihangano bye hari benshi birimo gufasha. Munyemerere duce ku rubuga rwa YouTube, tubanze turebe Kibasumba Confiance ni muntu ki ku bijyanye n'imibare ya YouTube. Ndetse tunamushyigikire kuri channel ye. Nababwiye ko urubyiruko rwose, abajene mwese mushaka gutera imbere, mushaka murimo kwihangira umurimo, murimo kujya kuri internet kwibyaza umusaruro, mureke kujyaho mugiye kuvuga ibintu bibi, mureke kujyaho mugiye gukora ibintu bibi, mureke kujyaho mugiye kuvuga ibibi, ahubwo mujyeho mugiye gukorera amafaranga. Kibasumba Confiance channel ye ifite 2024 imaze kujyaho video 8, mubyumve yahereye kuri 0. Iyi channel warayiguze se? No. Uhereye kuri 0. Yes. Congratulations. Iyi channel ya Kibasumba iriho video 8, ikaba ifiteho video imaze kurebwa n'5,518 mu mezi 8 yonyine. Ni impanuro, ni igisigo cya Kibasumba Confiance ari kumwe na Junior Rumaga. Mumushyigikire, mumwumve, mumushyigikire, mube hafi. Afite ikindi gisigo kimaze ukwezi kumwe cyitwa Amahitamo, ari kumwe na Racine Mr. Kagame, kikaba cyitwa Amahitamo. Kubera iki bano bantu, kubera iki Mr. Kagame, kubera iki Racine, kuki wifuje gukorana nabo? Nabahanga, ndabemera. Wow. Abahanga ari mu myandikire, ari mu mikorere, ari mu mitekerereze hose. Ni abahanga. Yego. Kandi nta muntu utakwifuza umuhanga iyo amubonye. Nta utakwifuza umuhanga iyo amubonye. Ni igisigo gifite cyangwa se kimaze kumvwa n'abarenga 74,000 mu kwezi kumwe. Ni igisigo gifite 5:05 ngahera, 29:00.
ugiye kutunyuramo muri make rero confiance kuva urugendo rwe rwatangira rwatangiye ryari hari abagiye kukubona uyu munsi abasubscribers bashya ba Yago TV show bakubonye wende uyu munsi hari abari barakubonye mu bindi biganiro twakoranye ariko wenda nk'abakubonye bushya ugiye kutunyuriramo muri makeya confiance ni umukobwa wavukiye he wakuriye he ese wiyisanze mu busiza ari cyo kintu yakundaga tunyuremo muri make abantu bataze stories zawe z'ibyo twaganiriye ubushize tubaze tunyure ku buzima bwawe kibasumba ni umusizi nk'uko arabivuze umunyarwanda ari abantu bazi ko ndi umukongomani ariko no kari hababyeyi banje baturutse navukiye Gisenyi mu karere ka Rubavu umurenge wa Kanama ariko ubu ngubu ababyeyi njye n'ababyeyi banjye tubarizwa mu karere ka Musanze nk'uko mu kiganiro cy'ubushize nanabikubwiye urakoze cyane ukiri aho nyemerera nkuce mu ijambo mboneraho kwisegura nabonye mu kiganiro nakoze ejo hari abanyumvise nabi ku bijyanye na n'uwitwa Shitani Father turimo kuvugaho muri ino minsi wayogoje abantu aho navuze ko ngo ari umugogwe abantu mwese mwabyumvise nabi kabisa naravuze ngo niba ari n'umugogwe ariko ashaka kwiyita umunyarwanda kandi atari umunyarwanda abagogwe mwese ahantu muri narabanje no kubivuga ndabane ndabubaha muri abantu twubaha kandi muri abantu tunakunda sino kuko abagogwe ni abanyarwanda baturuka mu bigogwe si abanyarwanda se kandi bigogwe ni iki ni umurenge yego ni abanyarwanda so ababyumvise nabi mumbabarire hanyuma mbonereho no kongera kubasobanurira kuri icyo kintu ntabwo nta bwoko na bumwe we are not tarnishing any clan no nuwo twavugagaho ushaka kwigira umunyarwanda ari umukongomani witwa wise Godfather kuri twe kuri njyewe nkita Godfather kubera ibikorwa bye so abagogwe mwese ahantu muri I love you so much and I respect you I'm very sorry kuba babajwe n'imvugo nakoresheje ndiseguye cyane kandi niseguye mbikuye ku mutima mumbabarire kandi ntimubuze kunyumva nabi kabisa kuko njyewe nababwiye ko ndi umwana w'igihugu ndi n'umwana w'Imana babyumvise nawe ariko abagogwe bugira n'abakobwa beza ngo nanjye abagogwe bugira n'abakobwa beza nawe umugogwe kazi cyane wow bugira n'abakobwa beza mbonero kubisuhuriza abagogwe kazi bagwane genda bakunda sana ibyo bindi barimo gufata bashaka kunshyirishamo njye ndabakunda cyane n'ikimenyimenyi se uyu si umugogwe kazi turimo kuganira nawe twibwirira ariko mbere yuko ndaza kubaza ikibazo ku bijyanye n'abagogwe ariko komeza twibwirire nuko najya nisegure abagogwe ahantu hose bari bambabarire babyumvise kandi nabo none se kutatutse bose uwo wabwiye yarumvise werega nta nubwo namututse ariko si nari ndimo kumukebura nari nkiri kubivuga ubungubu tubarizwa mu karere ka Musanze hanyuma ubusizi bwanjye bumaze igihe kitari kinini ariko nta nubwo ari na gitoya urebye ko kuko hari abari munsi y'icyo gihe nabitangiye 2020 muri COVID-19 nibwo natangiye biri ofishi hanyuma ntago nanzi ko nzaba umusizi nanzi ko nzaba umunyarwenya ariko sinzi uko byarangiye mbaye umunyarwenya wo mu rugo muri famiye ariko impamvu naho ntabaye umunyarwenya natinyaga abantu natinyaga nyine kuvugira mu ruhame ariko naba ndi ahantu hisanzuye nkigana abantu ngasetsa ibimenyetso nkatera sitori ariko nabona ukuntu abantu bo mu rugo bishimye cyangwa se bagenzi banjye duhuza nkabatera urwenya bagaseka nkumva nazaba nk'umunyarwenya nyine nkajya nk'imbere y'abantu benshi ngabasetsa ariko hajemo ubusizi ariko kandi nabwo bwiza nkunze cyane yego kugeza magingo aya ngaya iyo urebye utangira ubusizi kugeza ubu ubona ari iki cyahindutse kuri confiance ni ikintu kinini ndeka mvuge ko nahindutse ari mu mitekerereze mu migaragarire yego no mu myumvire hose narahindutse ikindi kandi ubusizi buri kunkuza mu buryo nifuza
gute dusobanurire mu buryo bwo gushishoza na uburyo bw'amakenga yego uburyo bw'ubusesenguzi nyine kwita ku ijambo ngiye kuvuga ngiye gusohora mu kanwa kanjye urumva rero ntabwo ari buri muntu wese upfa kuvuga ngo se ngiye kuvuga iki cyane ko hari abicuza bamaze kuvuga ariko iyo uri umusizi utitekerezaho kabiri hari ijambo ngiye kuvuga urumva ko binkuza mu mutwe bituma ntekereza biri kure ntagakwiye kuba wenda ari naho ndariyo mpamvu usanga abantu bavuga atari ku ibintu uvuga kutagakwiye kubivuga ibintu uvuga ntabwo bingana n'imyaka yawe kubera iki kubera ko natekereje ko ndi umusizi ntekereza ibirenze uko ndeshye kubera ko uri umusizi iyo ugiye gutekereza no kuvuga utekereza ibirenze uko ndeshye ikindi gisigo kiri hafi wadusangiza abagukurikira kano kanya ni ikihe reka mbabwire ku mahitamo kugira ngo ariko ndavuga akantu gato kugira ngo baze kujya kuyumva ntaza aho mva najya hehe nagira se nabo wandi induru yaza nabo wandi ko ndarwa inshinga ni imishinga yo kwigarurira bose ndumva nahitamo bikanga kandi muri bo ntawe nanga wonagakwiye kwanga nganiriza ibyo numva ibyo nshaka byuzuza byose angana data akaba umukunzi ingingo yose ayumva ukwiye ariko kandi anteye ubwoba Ni amahitamo yawe aya muri poemi ni amahitamo yanjye ariko muzima usanzwe ntabwo ariyo mahitamo yanjye ariko reka nkubaze ikibazo wumva biba bimeze gute kuba umuntu yaba acuruza nk'amagi atayarya amagi atayarya azi ko ari meza yayacuruza Cyatubwiye. Nari ngiye kuvuga ngo bisa nko kuroga cyangwa se ni nk'uburozi. Kubera ko guha abantu ikintu utarya gitera amakenga. Umuntu ukirya ntaganagaho gishyira amakenga keretse yanda rero isengaruka kuri wowe ku marangamutima yawe ajyanye n'iby'urukundo. Kuki ukunda gukwepa ibintu bijyanye n'urukundo by'umwihariko couple thing relationship? Ntabwo mbikwepa kuko ndi umuntu ahubwo wenda ni uko atari cyo gihe cyo kubyinjiramo ariko nzi ko ntaho nzabicikira kibasumba I know twihere ku gisigo wakoranye na Rumaga ni nacyo nari nahereyeho dukomereze niba hari n'ibindi data dawe reka nkusibye umpa uyu munsi nta gihembo nkubwire ibanga maranye iminsi iri imbanda ritakurenze hato utazumva iyo nkuru hanze uti ndabizi ntibindeba kandi erega namusanze mbona ari mwiza tukanasangira bisa neza ibo rwose meze nk'uwisanga kera akabaye no kwisanzura nisanga mu cyumba ndi gusasa ngo ko ndasangiye bisa neza ansanga yahagira ngo mufashe mwuhagire ndamwoza mba nditoheje naho kumbe hari umutego uguhanguka nibona uko nca inkoni isamba wambara imbabazi umbambe mu nzu ya ntutsuke hanze ndabizi ko nkwiye koherwa urubyiruko nkanjye ubundi rukwiriye imihini ariko data dawe nawe hari icyo mushinja nubwo wampaye ukanampaza hari ibyo watinze ku mpunzi yego ndabizi ntibyakaba impamvu ndakwinginze ndengera rwose ndazi hanyuma ndagira ngo naduhe ku gisigo cyawe cyitwa ndaje yego igisigo kimaze umwaka umwe urakibuka katugufashe saho mvuye nisayo nisari ntasano ntasomo si ahantu ndaje yesu ndaje wese ndaje iwawe ntumye byose ntunze yesu hari kera nkunda gusenga ntishimye imbere ya byose ntunze imana umutwe wanjye ntera dawe inshuro ibihumbi byinira imana bakabikunda hari kera nkunda abandi ntera ishema n'ibyanjye ishishikarira ibyiza ntera ishema ababyeyi inshuti zanjye nziha umurongo niko guhinduka nk'ikirere viziyo nyita inzira y'inota inyota y'inota inyita amaraya inyambura ubwari inyambika ubwandu bwo kuzerera nagiye ntaza aho njya nagiye nsanga icyaha barabyumva ko iki ni igisigo kimaze umwaka ntabwo waba wibuka byose hanyuma konfi ubusizi bwawe umuntu akubaje ngo ubusizi bwawe bushingiye kuki wamubwira ko bushingiye kuki ubusizi bwanjye bushingira ku buzima twirirwamo ubuzima tubamo
ubuzima duhura nabwo, ubuzima tuzahura nabwo, ubuzima tuvuyemo. Ubusizi bwe bwaba bujya waba ujya mu nganzo ugendeye ku byo wowe urimo gucamo, kuko hari aho bavuze ngo ku buzima tubayemo. Hari igihe usanga washidutse nawe wivuzeho wikozeho igisigo cyangwa hari ibikuvamo? Ntabwo ari byose, cyane ko abantu buriya bajya badufata bakaduhuza n'ibyo dukora. Ariko hari iyo umusizi agiye gusiga areba imbaga nyamwinshi, atekerereza n'abandi, abazabyumva, abazabireba, bose arabatekerereza. Bivuze iki rero? Ibyo ntekereza bimbaho byaba no ku wundi, ubuzima nsangiye n'abandi nibwo nandikaho. Bivuze ngo bishobora kuba bitambaho ariko nzi ko byambaho. Impamvu nari nkubaje icyo kibazo ni nk'igisigo cye cyitwa Ndarushye. Kiriya gisigo ugikora wari ufite iyihe inspiration? Hashize n'igihe buriya nacyanditse kera nuko cyatinze gusohoka. Hari gupfa abantu benshi kandi dufata nk'aho ari ibyitegererezo, ariko ukuntu ubuze umuntu ukumva watapfa ukavuga ati buriya wapfuye nuko ari buriya nyine, ukumva ko wa muntu utekereza ko watapfa. Ariko hari igihe cyageze abantu twita ko ba Ivan Brovan, ba Jay Polly, n'abandi ba Yanga, n'abandi benshi twagiye tubura, kandi abanyarwanda benshi babafatiraho wenda nk'icyitegererezo cyangwa se babakunda nk'ibyo. Nacyanditse mu gihe urupfu rwari rumaze kumenyerwa mu matwi y'abantu, nyine barushye kumva ijambo umuntu yapfuye, noneho handi umuntu apfa ukumva na nubwo bikiri igikuba, ukumva nyine ni ibintu bisanzwe, ahubwo ukabaza ngo yishwe n'iki, ukumva ko wapfuye ibyo ntabwo bikuguye hejuru. So rero nanjye nari ndushye kumva ibyo bintu, burakeye runaka yapfuye, ndavuga ibintu ko numva bimaze ijambo urupfu rumaze kurambirana. So nabyanditse mbabaye ku bantu babonye iriya lyrics, hariho amashusho yanjye ngaragara mfite amarira asa black, bishatse kwerekana agahinda k'indengakabije. Nari n'agahinda gakabije, mfite agahinda gakabije, hahandurira amarira ntaba gisa uko asa, kahindura n'ibara. Ukavuga ati ibi bintu bimaze kurambirana. Nayanditse muri ubwo buryo, mama avuga ngo rwatwaye nyine bamwe na ba bantu twita ko ari ingero kuri twe, narwo rurabajyana. Abaganga nyine nabo biba byabateye ubwoba, nubwo akenshi tubagaya twumva aribo babigizemo uruhare, ariko burya nabo ntako baba batagize, ahubwo nabo bafite ubwoba rw'urupfu. Rega nabo bagira ubwoba, barabufite ko barabizi ko bazagenda kabone nubwo ari abaganga. Ikindi, urupfu ni ikintu utabaza umubyeyi ngo gusobanurire impamvu, hahandi uba uri umuntu wawe ukavuga ati wayi, utari bubwire mama wawe ati iki abantu bapfa kuki uriya yapfuye, akabura n'ibintu agusobanurira. Rero urumva ni ikintu tugomba kubana nacyo, ariko kandi kitari cyiza, kibi cyane. Ni ikintu tubana nacyo ariko kitari cyiza, ariko none niyo nzira kubera ko ntawagiye ngo agaruke atubwire ngo nange ndabivugamo hari ati ntawagiye ngo agaruke, byibuze ngo atubwire niba ari heza cyangwa niba ari habi. Yes, icyo dushaka byibuze nyamavuga ati byibuze nibambwire ko aho bari bameze neza. Ubusizi urabona bugeze ku rwego rumeze gute by'umwihariko mu Rwanda, ariko noneho ku gitsina gore? Igitsina gore ubanza mukiri bakeya mu busizi, biterwa n'iki? Bimeze gute? Ese murabona mufite amaboko? Ese murabona ubona babwitabira? Ubona barimo ari benshi? Ujye muri iri jambo ni biguru ntege. Tugenda ducika, nuje ukabona ejo asubiyeyo nyine. Ariko ntekereza ko ari ba bantu bacika intege vuba, cyangwa se bizerera mu magambo, reka bari ko mbivuga. Ariko sinekereza ko abasizi b'abakobwa burya badahari, barahari, ahubwo buriya ni kwa kundi harimo gutinya, harimo gucika intege, no kwitinya bo ubwabo, nibyo nari mpereyeho n'ababaca intege kamera. Murumva iyo umuntu afite kwitinya muri we akagira n'umubwira ati wapi, bitabihuriramo, noneho akaryama hasi akabireka agahita ahindurira mu bindi. Ariko nyamara bya bintu aretse ari byo bye, ari byo akunda, ari byo ashoboye. Uba wumva warihebeye ubusizi ku buryo uba wumva aricyo kintu uzakora mpaka, cyangwa wumva ari n'ibintu ahubwo mba numva bwari bwaratinze. Bwari bwaratinze kunsanga. Ikindi mba numva ari ibintu nyine
ngomba gukora ntawumbwirije ntanunyibukije ngo bimeze bite ahubwo iyo umuntu anyibukije ati ariko kutadugira ikintu duha baruma mbaye ikigwaje baruma mbaye ikigwaje ati gute noneho umuntu atangiye kunyibutsa gukora ibintu nagakwiye kuba ari njyewe nibwiriza kubikora bivuze ngo rero ubusizi mburimo ubundimo yasi turimo turagana ku musozo ni iki ubona cyakorwa kugira ngo abana b'abakobwa bisange mu busizi ari benshi kuri wowe abakiri batoya bataranatangira bashobora kuba ari n'abakuru bifuza kwinjira ariko bakiri bato mu mwuga ikibazo nyine n'ubundi iyo abonye uwo ashingaho inkokora aba ari sawa cyane iyo abonye umufata ikiganza ngo tugende aba ari byiza cyane mbonereho nshimire na Rumaga burya nanjye Rumaga yashyize inta yampaye gutera intambwe nini nini cyane ndamushimira kubera ko se n'uwanyeretse aho ndi kujya yanyeretse ahantu ndi kujya tuma mbona neza umurongo nshaka kwinjiramo ari nawe nkurikiye nonaha niyo poeme barebye ari 1500 na niyo mfitanye na Rumaga bivuze iki rero yashyize itara ku yashyize urumuri ku nzira ndimo nshamo mpita mbasha kubona noneho ibiri hakurya yaho ndimo njya ya bivuze ngo rero iyo ubonye uwa ikiganza akacyakira aba ari amahirwe cyane ikintu kiba gihari nuko twebwe turi kugira intambwe isa nkaho ari ndende twasubira inyuma bakatwishingikirizaho twinjiye mu turu n'utundi ni agace gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umutumirwa wacu wowe nka kibasumba iyo urimo kureba andi ma sekiteri cyangwa urimo kureba iterambere riri mu yandi ma field umuziki filime ubusizi football imikino ubona ari iki mukeneye nk'abasizi uvuga uti iki kintu tukibonye cyaduha imbaraga natwe ubusizi bw'u Rwanda bukagera kure bukagera n'imahanga kubera ko ibyo dufite hano uko byamera kose tuba tugomba kubitanga n'imahanga bakabimenya urabona yago hari ukuntu bategura ibitaramo ama events hano mu Rwanda kandi agategurwa n'inzego za leta cyangwa se abantu baduhagarariye bahagarariye entertainment muri rusange ari byiza iyo ubonye batekereje nko bakumva ko nawe yagaragara muri ya event cyangwa se muri cya gitaramo kandi bivuze gutyo iyo umusizi yisanze muri cya gitaramo burya niyo nge ntakwisangamo ngasangamo Rumaga cyangwa se mundi mugenzi wanjye dukora ibintu bimwe ndishima cyane mba numva nyine ngize icyizere n'imbaraga z'uko n'ibyanjye bishobora gukunda naho hantu ari nanjye shobora kuhagera ariko iyo ubonye yateguye ibitaramo bingahe ibitaramo 3-5 ukabona nta musizi nta bisigo ibyo bintu ntabwo uri kubyisangamo ucika intege wumva uri kuruhira ubusa ibintu urimo ntaho bizagana ikindi buriya ku giti cyanjye mba numva bajya bategura nka event nanone iri mu busizi tuvugana twairukanaga hashize igihe duherukana ariko mfite na award nabonye ko kurimo guserebura nabaye best poet of the year hano mu Rwanda congratulations merci beaucoup bivuze iki rero bivuze ngo wenda ngiyewe biriya ariko award ye kuki utaje yitwaje kwera ariko kibasumba nawe rero kuki utaje witwaje award yawe ngo abanyarwanda bakunda kibasumba n'ibisigo bye tunababwire tunabashimire tunayibereka ndanabashimiye pe imana izabaho umugisha abantu mwantoye abantu nabonye abantu baranabyishimiye banyereka ko nyine banyereka ko bampaye icyizere ko banyizeye kandi nanjye koko nshaka kubaremamo icyizere cy'uko ntazigera ngo hasi ikintu gihari nuko rero niba ndi umukobwa nk'uko wari wabimbajije mu bakobwa bagenzi banjye nkaba ntahanye awards nibyagakwiye guha icyizere undi mukobwa uri munsi yanjye cyangwa se uri inyuma yanjye akavuga ati nanjye harashobora kuhagera ntaho ndagera ho kwifuzwa ariko kandi nta nubwo ndi hahandi ho guhangayikira bivuze ngo iyo byibuze uri kubona hari umurongo wamaze kwinjiramo urwana no guhatana kugira ngo bajya bavuga ngo wanyereye amanuka nawe yarushyiwe nanjye rero burya nsikiye manuka ndimo ngenda ntabwo mpavunikiye ubusa ikintu gihari nuko rero hari icyizere nibatanga ayo mahirwe
yo kujya tugaragara natwe mu my event bikiya bizabafasha bizadufasha bitume nababandi mutazi baryamye basinziriye bafite gahinda kuko hari byo bashoboye bakaba batabigaragaza tuzabaha courage nabo mubabone ngereka ngushimire cyane kandi nkubwire ngo courage hanyuma ikibazo nashaka kukwibariza kubijyanye n'abagogwe mbone no kongera no kubusaba imbabazi n'ubundi abagogwe kubijyanye ariko n'umuco wo gushaka kubijyanye n'umuco wo gushaka abagogwe bakwinka zinga ku mukobwa so nandeganyije ubuse ndagukira bakwa inka zinga iyo bagiye gukwa ibyo se ko hari ubwumvikane bw'abagiye kubana so yesha kuguca inka ashaka bitewe nuko n'agaciro kare okay ntabwo tugurishwa yego abantu ntibakajya babyumva nabi ntabwo umukobwa uyu mukobwa wakoye ntagaru yego ntabwo abagurishijwe sibyo ahubwo hari inkwano n'umuco cyubahiro kuko ndabizi neza ko umukobwa uri hano hanze bazi mu mirimi anda wenda afite hari indi mico bamuziyo buri wese amushidikanya hari igihe buri umubyeyi wawe yakora hari ikintu utazi ariko hari umubyeyi wowe wifuza ati umwana wanjye nge niyo bamutwarira ubuntu kuko babona umwana bazamupfira ubusa akavuga ati basi mwo kagira imana nkabona n'umutwaro ubona akazabaza n'inka sibyo ati kuki agaciro kawe icyubahiro cyawe nicyo kikuremera ibigukwiriye nibyo nicyo kiguha ibigukwiriye bivuze iki rero ngiye kukibasumba ukuntu niyiziwe nashobora gucinganyishira wamenya ariko hari n'ushobora bashobora gutangaho inka imwe ebyiri kimwe kuko nanjye wenda bantangaho nkawe rero no wewe wowe n'izinga ushobora gusanga hari umurimo kuri kino kiganiro uretse gato ushobora gusanga hari umurimo kuri kino kiganiro wenda yibere nko muri Amerika Canada se Faransa se Kigali se hehe urabyumva akavuga ati ngewe namaze kwishyiramo ko nzabana n'umugogwe kazi kandi umugogwe kazi nabonye kuri ago TV show mwiza witwa Kibasumba Confiance kandi rwose ufite n'icyerekezo we bagukwa nka zinga bite n'ukuntu bawiyumva ubusanzwe hari umusore unkunda adafite inka nzara umusore nkunda adafite izo nka ubu nitwaba tuvuge ngo ceceka ikibazo cyawe oya reka twe tureke kwishyiramo ko wagukunda ntaza afite oya reka tureke kwishyiramo ko wagukunda ntaza afite kuki twishyiramo ibintu bibi katwishyiramo ibyiza ko wagukunda azifite yagukwa zinga so nakinyi sinzi ko iki kibazo ndivuze kugisubiza icyo nzi nuko ntagendera ntabwo wagendera ubuntu icyo nicyo nuko ntagenda gutyo gusa ntabwo uri mu bagendera ubuntu no narize nararezwe na mfite umuco nzi agaciro k'umukobwa nzi agaciro k'ababyeyi kandi burya inka ni ishimwe ry'uko umubyeyi yareze neza ntabwo abagurishijwe ntabwo ari nk'abatwara ngo batware umukobwa kubera ko bamuguze ahubwo ni ishimwe babahaye umubyeyi ni respect icyo nzira nuko narezwe nuko nzi ko bananga inka ntabwo nzi ngo nizingahe wenda izo ntekerezo uyu munsi ejo sizo nzaba ntekereza wabura nzongera cyangwa nkagabanya ariko ntabwo nzagabanya bivuze ngo ntaba ngiye guca intege abandi ariko icyo nzi cyo nuko buri wese n'umukobwa ukundereye guhumureba ukavuga ati njye naheba kuri uyu naheba inka izo arizo zose basha nazitanga niyo nagurisha isambu niyo nagira ute ariko nkamutwara kubera iki kubera ko arabonana umukobwa adatwariye ubusa arabonana umuntu ajyanye mu nzu abonana umuntu uzubaka arabona ari umuntu baza uzamuhesha icyubahiro nawe akavuga wawe uyu nguyu izo arizo zose nazimutanga ariko hari n'uvuga ati ngewe niyo bansha ihene nayo natanga rero biterwa n'umuntu uko yiyizi uko yarezwe uko yameze reka ngushimire cyane ngiye nkunze hari ikintu nkunzeho wararezwe nyine warezwe nk'uko ubivuga wararezwe kandi abantu bumve neza baze kumva neza atagira umuntu uza kugutera amabuye ndabazi ntabwo bashobora kubura abantu baza bakumva ibintu nabi
uyu mwana nabwira ngo impamvu ntashaka kugendera ubusa nuko narezwe cyane mfite uburere nahawe n'ababyeyi banjye ntabwo ndi umukobwa usamara ntabwo ndi umukobwa w'ikirara ntabwo kandi nza agaciro k'ikintu bita umuryango cyane ntimuze kumwumva nabi rero abantu bo kuri social media rigi umuntu azakavuga ibintu mukamwumva nabi ugasanga ukasa kantu kamwe nk'ibyo byanjye by'abakasi uko ngutwa bakavuga ngo navuze ngo ariko yago ibyo se ibyo ni ibintu umuntu abagomba kwitega buriya n'ujye uvuga gitekereza ko ijambo usohoye ritari bwakirwe kimwe umuntu yumva ibyo ashaka kumva ari nayo mpamvu abagogwe ahantu hose bari reka ibyo navuze nabivuze ndi kuri kamera batagira ngo nanze kuza kuri kamera nicaranye n'umugogwe kazi mwiza cyane witwa Kibasumba Confiance abagogwe mwese ahantu muri mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima nabonye bitakiriwe neza kandi ndi nabyo kubera ko umuntu turimo kuvugaho umva ibyo ntago tuzabihagarika kugaragaza abantu bashaka kudusopanya kutwanganisha hagati yacu so abagogwe mwese mwaba muri mu Rwanda mwaba muri hanze y'u Rwanda mwaba muri mu bindi bihugu bya kure umva ahantu mwese muri kwisi abagogwe mwese ahantu muri kwisi gusaba imbabazi nagari ubugwari n'ubugabo mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima ahubwo noneho muze mumfashe aba bantu barimo kushaka kutwanganisha kandi turi mu gihugu twebwe turi mu gihugu turimo turakorera igihugu turi urubyiruko umuntu ari hanze y'igihugu ntari no mu gihugu ariko arimo aranganisha abanyarwanda barimo gukora kugira ngo babeho uyu munsi Kibasumba arashaka gutera imbere nanjye ndashaka gutera imbere mureke dushyire hamwe rero abagogwe mwese mbasabye imbabazi kandi Imana ibampere umugisha ndabakunda sana n'ikimenyimenyi thank you nawe urambabariye ndakubabariye cyane ngamusabira n'imbabazi oya babyumvise abagogo buriya ntabwo turi babi wow. ntabwo turi babi ikindi turi abantu bakunda ukuri turanashishoza ntabwo tugendera mu kigali asante murakoze mwabibonye ko na ubundi rwango nta mutima mubi na abantu twashaka gukebura turibeshya ku rurimi kuko nta muntu utibeshya nge nemera ko nshobora kwibeshya ndabyemera nta muntu utibeshya so I'm really sorry mumbabarire ndabakunda sana hasta la vista tugire gutya oyaza na karate cyane aho baragukunda abagogwe nabapenda sana may god bless you mwa Kibasumba mu busizi imbogamizi challenges muhura nazo kugira ngo bavuge bati nubwo tugiye kuza tugomba kwitegura ibi n'ibi bine yes icyo nzi cyo nuko iyo uri ku iyo ufite aho uri kujya ntubura abo muri kumwe n'abo mu busana abo mu busanya hari ababa bajya hujya hari n'abava hujya so rero ikintu kiba gihari nuko ugomba kwizera ijambo yego kurusha oya ikindi kandi ugomba gukunda ibyawe ukamenya n'ibyo ushaka kurusha ibyo abandi bagushakira ikintu gihari ni iki rero ikintu gihari nuko gushaka ari ugushobora ibyo ushatse iyo ubishyizemo imbaraga urabishobora why not urabishobora rero reka dukore reka twikunde reka dushyiremo imbaraga hano hanze bira ni byiza muze mubikore uwo bihire biramuhira uwo bitamuhire nuko biba bigomba kugenda ariko burya ibyawe ntaho bijya biratinda ariko bikahagira ejo cyangwa ejo bundi bigeraho thank you so much